yatwaye uramani cyaje ugiye uramani ubuze n'ibisinde byo gushyiramo se yungabanye izo friza ubuze urabona urabona iki gifari kintu kigeze kigera mu bana ese wabuze n'ahantu wajya kwibana yubona akaboko kandi gasigaye kangana gutuye bazikima habuze ikize habuze iki habuze uramani abantu bakibura warabuze cyaje ugabanye izo friza bareka kubisati bimeze ugabanyije amagambo ariko twese ibintu mu bikorwa umuntu akomeza murondogora umuntu ararya gute yamani reba nk'iki kijyama ibintu kiba cyiza kibaraguza umva twebe twavuze ko gute umuntu mwiricara hano guhera mu gitondo kugeza saa 8 nta kazi mwari mwabona ukayura nk'imikasi wagira ngo yahira ubwatsi aba bajama sinzaro bavuye mu utunge neza ibi bifu byabo biruzuye neza ni gute tuba twakoze cyane mwibyo mwibyo namwe nese ejo mundi wandirinda zo nsanzanga ni mwayigabanganye ni mwabi harayiriye nyine nese twebwe mwayiriye mwatekereza uri nyanda uri nyanda yo gukora no kurya ukaba inyanda cyizika wa mwana mujye muzikira Wewe urumva umva gahuru ndakunjye na kandi eh tugiye kwiba tujye gushaka umuntu uca kuri agafoni ariko turi ba oya nzi umupango zinge wose na upanze na muntu ufite na fege funga wa mani umuntu amwereka fege songo yagira fege urana oba wari kono shigaswe ndagaza ubaga hona kunyemeza kwa tuzi ko mufite akazi urumva none twebwe twaje mu mutrange na hano mwakabonye Shamani waje ubyi ubuze ubutwicanga kuva mu gitondo twicanga ama namwe uri mayibobo mana so wowe urumva yuri mura uranteranira ngo kuko muri gupfa ubusa byose biba byatewe n'umujanga mwana umujanga wa mwazanye n'ubundi be gahunda twa dufitanye mwana wagira ko kwirengagiza amare no akanye sura yibaje wallahi umujanga mugenzi wase nago umuzi mwana n'abasekaga ngo twebe dufite amagambo ariko ntego menya mufite nka yabagore mujye mushyira mu bintu rwa bro twebwe dushaka kwibwa ngo umva urafata gahunda yawe tujye kwiba urumva noneho ibintu byo kuvuga ngo tujye ku mashanzi turabikwanga tujye kubabakira bina kuryamana icyo chaka no urya urarya utakoze mana turajya kwiba ubushize mwatanzanga muri kwa myenda twatwaye muri kwa myenda umva nyine ugabanya amatiko mu bidono no mbere kagando kuntu tujye kwiye staranye reka mbarabure gahunda kuntu tumeze kandi nawe utega amatwi ngiye kugira gahunda kuntu tujye kuyigenda hari ikindi reka mvuge kuntu tujye kubigenda murabona ko turi ahangaha turashora uyu muvandimwe wanjye ahere kuvejo ntagararye akwayura se ko meze nabi ase ko mugirimo uyu ndamugirira se ko mugirimo twirirwanye ejo kuvenda barabaroze mana bavuye mu tipe bintu ariko kuva nje nako bise nta nuko ndi no kubyumva wowe kubera mwa mwicaye hano nako mwa muzi mutekereza mva gahunda kuri mese ugiye guca ukwayo uko twazanye ko turi babi Mwe turaca hano namwe muce hano Gabanye tiki igifu cyawe kiruzuye mana ntekereza ko natwe igifu cyacu gikiye kurya mana Nangiye kurasa ku ntego tugiye kugenda ku muhanda wacha pura telefone wacha pura machine turahurira hano twese tugaragaza icyo twibye urumva wakwiba bogisi jinse ide wahi naje teme nzara woza nibyo kurya woza nibyo ntago mani oya muri twa mwebwe ni mugiye rukwanyu mwebwe ni mugiye rukwanyu vaya hano tugere mana vaya ariko ukaba uko byose tuzajya tumutuburira najya gukebuka turadatsindagamo hari ugiye gufata karaka ugiye ugiye gufata karaka baga urakabona kuriya harimo n'amafaranga urafata ari rapoti Mwe ko ngumagari ka tumeze bitoza mwana tuzuri cyo tumushaje. Ba rero ko rugahunda zimeze. Umva? Mwe ko tutararuguru. Ubwo twe tugiye kuguhanurira. Wowe turabona ufite n'ibyaha byinshi muri kano kanya warugiye gusambana. Bihakane. Yo nsambana. Utasambana. Umva yo yira umva ye. Ugiye gusambana. Umva? Babyere. Ahubwo wewe. Usengera ibyaha byose byo mu muntu utakura tusubira ni wanyu. Sorojya gusaba ya ese mwabwiye mba ye yebwe kwabyeretse kuri abana b'Imana kwabihanuriwe n'ukuri kuri Imana oya rata twabirose oya nako twabihanuriwe ubu twa twebwe twa turabahanuze ase wowe nago ubibona byo se nibyo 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 kapisa wenda twari twakoreka n'ibyari byo kakubwa ati kwebwe ka twizera ko turabahanuze ha reka nzemere ariko abashidikanya wowe areba ikintu bintu bigiye kugenda ushidikanya ni ushidikanya wowe ugiye gufata uje ugere hariya hirya urumva urasiga bino bintu hano uragenda uri imbere ugenda ureba hariya nyine ahantu waru
Kwaruri kuzamkaria, urasubiri nyuma. Urabona kabuye kari hara hirya. Uhito gatoragura ubunamenyere uhitura senga bya byose. Bira tabikuvaho uhito garuka uzitora ibintu byawe. Bagira rero numva na tutakugoye. Kaneze ibyo bintu byanyu baho reka turikore cyangwa bikore wese kira ceremony hafi. Nitwa kose. Nigenda gute? Niragenda kuko twakugiye tukora kuri twakugiye ngo ngende hara hepo fata kabuye ubona se. I want problem always. Você não entende que eu estou canastro de água, então vizinho da minha teco. Stop it, you stupid! You don't know. Hey! What did you do? Let me tell you something.